Turabashuje cyane abakunzi b'Umukiza wacu Channel TV, muri kumwe nanjye Evariste Niyigenera, mu mwanya w'ikiganiro sobanukirwa mugezwaho nanjye umunsi ku wundi. Nizere ko mumeze neza rero aho muri hirya no hino impande enye z'igihugu, amajyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba. Nizere ko mudukurikiranye kuri channel yacu, turabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Imana nikomeze kubana natwe. Rero tugiye kubagezaho ikiganiro sobanukirwa. Muri icyo kiganiro sobanukirwa tugiye kubamenyesha kugira ngo mubashe gusobanukirwa imigambi shitani abafiteho. Nimumara kumenya imigambi shitani abafiteho, mubashe kugira gute kumwirinda. Mbere y'uko twinjira rero muri uwo muvugo tugaragariza cyangwa se uduhishurira imigambi shitani adufiteho, reka tubanze twinjire mu ndirimbo idusunikira muri icyo kiganiro. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Imana yacu nishimwe cyane. Iyo ndirimbo iragira iti: intambara ziri mu rugendo, ingorane zirimo nyinshi cyane, ariko nimukomere kandi mutuze umutima, kuko izo ntambara zose, ibyo bitero umwanzi Satani ari kukugabaho, naho byabangana gute, uko byaba bingana gute kose, Uwiteka Imana azatuneshereza, kuko turi kumwe n'umugaba ukomeye w'ingabo zo mu ijuru. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Mukomere rero, mushikame, murwanire ikigabo, mukomere, mushikame, mukomere, mushikame, mukenyere, kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Imana yacu nishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Reka rero mbaririmbire indirimbo kugira ngo twinjire muri icyo kiganiro sobanukirwa imigambi ya shitani, imishinga shitani yaduteguriye, tubashe kugira ngo tubashe kubasha uburyo twakwirinda cyangwa se twahangana nayo. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Intambara ziri mu rugendo zirushijeho kwiyongera, ingorane ziri mu rugendo zitumye benshi bayoba inzira. Intambara ziri mu rugendo zirushijeho kwiyongera, ingorane ziri mu rugendo zitumye benshi bayoba inzira. Iyo tujya si kure, ndahareba, mwihangane nzaruhuka, isezerano ry'Uwiteka Imana rizahera ngaho tuzumva. Mana, iyo tujya si kure, ndahareba, mwihangane nzaruhuka, isezerano ry'Uwiteka Imana rizahera ngaho tuzumva. Wa musozi w'ibigeragezo, nukuri mugaruka buri muremure, uzakurwaho hahinduka amataba, abana b'umwami tugendere tunezerewe. Wa musozi w'ibigeragezo, nukuri mugaruka buri muremure, uzakurwaho hahinduka amataba, abana b'umwami tugendere tunezerewe. Iyo tujya si kure, ndahareba, mwihangane tuzaruhuka, isezerano ry'Uwiteka Imana rizahera ngaho tuzumva. Imana, iyo tujya si kure, ndahareba, mwihangane tuzaruhuka, isezerano ry'Uwiteka Imana rizahera ngaho tuzumva. Iyabaye Gideyoni, iyo ngiyo ibana natwe,
natwe, iyarinze Danyeli mu rwobo, izakurinda ngaho tuzi umutima. Iyabanye na Gideyoni, iyo ngiyo ibana natwe, iyarinze Danyeli mu rwobo, izakurinda ngaho tuzi umutima. Iyo tujya sikure ndahareba, mwihangane tuzaruhuka, isezerano ry'Uwiteka Imana rizabera ngaho tuzi umutima. Iyo tujya sikure ndahareba, mwihangane tuzaruhuka, isezerano ry'Uwiteka Imana rizahera ngaho tuzi umutima. Iyo tujya sikure ndahareba, mwihangane tuzaruhuka, isezerano ry'Uwiteka Imana rizahera ngaho tuzi umutima. Haleluya! Ngaho tuzi umutima. Yesu nashimwe cyane. Komera mu ntambara, ushikame mu kigeragezo, ukomere. Yabanye na Daniyeli mu rwobo, iyo ngiyo ibana nawe. Yabanye na Gideyoni ku rugamba, agatsinda Abamediyani, iyo ngiyo ibana nawe. Ngaho tuza ukomere. Yesu nashimwe. Wa musozi wawe w'ibigeragezo, nubwo uri mugari ukaba uri muremure, ufite uburebure bukaze, uzakurwaho uhinduka amataba. Abana b'umwami tugende tunezerewe. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe kuko ajya tuneshereza akaturwanirira mu ntambara. Imana yacu nishimwe kandi ihabwa icyubahiro. N'intambara ziri mu rugendo zitumye benshi bayoba inzira, zirimo ziriyongera, zikiyongera, zigatuma benshi bava mu nzira y'agakiza. Ariko shikama ngo iyo tujya sikure, nuko wihangane utuze umutima, kuko isezerano Uwiteka Imana yagusezeranije ntabwo rizahera, rizasohora. Nawe utuze umutima wawe, utuze mu mutima, hereza Imana yacu icyubahiro. Reka rero dukomeze n'umwanya w'ijambo ry'Imana mu kiganiro Sobanukirwa. Nizere ko mumeze neza cyane, kandi nizere ko mudukurikiranye, kandi nizere ko ijambo ry'Imana riri bubashe kubafasha. Reka rero turebere hamwe SMS cyangwa se mesaje, ubutumwa bukomeye cyane Imana yahishuriye umugaragu wayo, agiye kutugezaho kugira ngo twumve imigambi, imishinga Shitani yashinze akayishyira mu bwoko bw'Imana kugira ngo awuce intege, abone benshi yigarurira bazarimbuka nawe. Imana yacu dufashe kandi tugire neza. Tugiye kureba rero iyo mesaje ikubiyemo imishinga Shitani yashinze. Umuvugo. Shitani yashishimuye umushinga awushingiriza abashimusi. Mbega umushinga usharira! Yarawufashe arawushiririza, awushingiriza abo yashegeshe basaza batarashaka, si ugushira bashenguka bumva.
uwo mbabwira niwe gishahu, shitani ushengura abishimye, niwe washenguye ababyeyi, niwe wayogoje iby'isi byose, uwo mushishi usharira yo hashisha ubwenge. Simutuka ndamusabira, uwo mudasabirwa abiyogoje, niwe wadusahuye umuryango yifashishije urupfu wiwe. Uko bapfumbataga mu bupfunsi, niko bapfundaga ubapfobya, akabapfusha ubutabapfunya, akabapfurika urupfu rwica. Erega ibyiwe si iby'ubu. Niwe wakuye sogokuru muri Edeni, niwe wishe mukuru wa Abeli, agatuma papa azanirwa byinshi, niwe wahitanye abavandimwe bacu mu gihe cy'umusaza Nowa mwese muzi. Niwe wishe ab'i Sodomu na Gomora, yahambiriye amatwi yabo ngo batumve inkuru za databuja, bakagarukira iyo bajabuye. Niwe wafunze umutima wa Farawo, niwe wafunze imitima y'Abisiraheli, bakibagirwa yabakuye mu Egiputa, bakibagirwa yabakuye ku nyanja itukura, bakiremera iyindi mana bakayisenga. Erega ibyiwe ni byinshi cyane. Yabonye agiye kuneshwa, afata abahabye arabahunika, afata abihebye arabahabura. Niwe washutse nyakwigendera Herode, akenda kwica cya kibondo cyari kiryamye mu kavure, agakubitwa urushyi rushyushye, akavuna akagunye. Ntibyoroshye rwose muri iyi minsi. Mbega uburyarya buryaryata, mbega ubuhemu buhengetse, mbega imishinga isharira, yarayifashe arayishiririza, ayihereza imfura ziwe, aribo bana akunda cyane, ndetse akaba aribo bahaba. Karizi na Kagambo, Kibyi na Kibonyi, Gasinzi na Gatotsi, Kanebwe na Bihuri, Karaya na Kajura, Bugugu na Ntushingeho, Gahararo na Ndabizi. Ati rero bana banjye, ndabona iminsi igenda iri kwihuta nk'umuyaga, igihe cyacu kiraducitse, tutihimuye ku banzi bacu. Ndabona umuriro mwinshi cyane, erega ni ikibatsi gikongora, ni inshuro 700 ukubye 7 uteranyijeho 7, ufashe umubare wacu 666, ntaho bihuriye rwose. Kandi iyo bawucana bicara mu nsengero zabo, bagahamagara umucanyi ariwe mwami wabo, muvuze ntahitanye. None rero bana banjye, Karizi nawe Kagambo, nimubona bateranye, mufate ibibondo byabo, mushinga inzara mu mbavu, birira nanone mwongera, maze umwigisha wabo ataye ntacyo atanze, kuko bazaba bari gusakuza, umugambi wacu ugerweho. Gatotsi nawe mwana wanjye, ndakwizeye ku maso, ubashyiramo ibitotsi byinshi, ubasinzirize baryame, babyuhe umutwe uheduka, maze batahe uko baje, amahoro ahinda ikuzimu. Kagambo rero nawe, nguhaye abagore bose, ntibajywa n'abakobwa babo, ndetse n'abahungu babo, babandi b'ibigwari. Nibajya bagera mu nsengero, ujye ubaha amagambo, bandika udupapuro tumeze nk'amabaruwa, SMS zicicikanye, kuri WhatsApp na Twitter, kuri Facebook, maze baduhererekanye barangare. Ujye ufata umwigisha, ubagore ku rurimi rwabo, abigishwa baseke, nzaguhemba rwose. Kibonye nawe rero Kibyi, mufate imbaraga zanyu, muzihuze maze zihure, wenda njye uko mbibona byabyara umusaruro rwose. Mufate abakobwa babo, mubambike Mukondahudi, ndetse na Turubakare, ndetse n'ibiba ngombwa rwose, mukureho byose rwose. Dore umushinga mwiza rero, mufate abaririmbyi bose, mubashyiremo amajwi meza, mubateshe umurimo wabo, mubashyiramo amajwi meza, maze birye bimare, bumve ko ari barebwa. Erega rwose mubimenye, abo bavuna muheto
iyo bateye indirimbo umuriro wabo uriyongera, batamika mu gusenga tugashya tugakongoka. Bihuri nawe rero guhaye umurimo woroshye, ujye ufata amatwi yabo uyapfundikire utwekere, ubateshe kumva ijambo riva muri rwa rutabo rwabo arirwo bita Bibiliya yera. Erega mubimenye, iyo bamaze kurusoma basinda amagambo yarwo, ntibongere kutwumvira, kandi ari wo mugambi dufite wo kubigarurira bose. Kanebwe rero nawe uhaye umurimo mwiza, ntabwo uvunanye rwose, ujye ufata abadiyakoni bose n'abandi bashinzwe imirimo mu itorero, ubibagize umurimo wabo, n'ushaka kubyibuka umushyiremo akarwara, maze izo nsengero zabo zihinduka amatongo. Nari nibagiwe icy'ingenzi, uzabatera ubunebwe babura ituro ry'umwami wabo, ndetse n'uzaribona uzamutera agashinge kakandi k'ubuguru, maze agundire ahunikire no ku cya cumi n'amashimwe ajya atanga ibidashyitse, abandi babyigurize bati nzaba mbitanga. Reka ndekere ahangaha, Karaya nawe Gasinzi, Kashura nawe Kabeshyi, Gahararo na Ndabizi, ntibagiwe na Gasenyi. Namwe nimwitegure, ejo nzababwira ibyanyu, maze umurimo usagambe, tuzashye turi benshi. Ndetse bibaye byiza mwakwita kuri bariya basenga, kuko aribo batuma umuriro ugurumana cyane, imigambi yacu igatahurwa. Shoje mbasabira bwoko bw'Imana, mube maso, umwami wacu aradukunda, azaturengera iteka nitumuhambaze tukaba maso, kandi tugasengesha umwuka iteka mu bihe byose byo gusenga. Ibindi ubundi kandi ahandi bari kumwe nanjye Evariste Ningenera, umusizi usiganye basiganire. Imana yacu ibahe umugisha. Murakoze cyane rero, ndabashimiye. Kanda subscribe, like and share kugira ngo dusangize comment, ndetse ukomeze gusangiza n'inshuti zawe ubu butumwa, kugira ngo mumenye ko shitani yaduhagurukiye, afite imigambi myinshi, ahora agira gute, ashaka kutugusha mu byaha kugira ngo tuzarimbuke turi benshi. Rero ndabashimiye kandi ndabasabira umugisha cyane abadukurikiye ku Mukiza Wacu Channel TV. Uyu ni umwanya wo kugira ngo usuzume urebe ese muri iyi mishinga shitani yapanze ni uwuhe wamaze kukugeraho, kugira ngo wambaze Imana, usaba Imana ikongera imbaraga kandi ubashe kunesha, kuko turi mu rugamba rukomeye cyane kandi turi mu bigeragezo biteye ubwoba, ariko umwami Yesu yiteguye kutuneshereza, yiteguye kudutsindira urugamba. Kanda like and share kugira ngo usangize ubutumwa bwiza, iyi message uyisangize inshuti zawe, kugira ngo nazo zibashe kumenya ko zahagurukiwe n'umwanzi, zifata ibihe byo gusenga no kwiyiriza ubusa, kugira ngo Imana ikomeze kurengera intore zayo zitagira amanywa na nijoro. Reka dusenge Imana, nitumara gusenga Imana ubundi dusabire abantu bose kandi dusengera abantu bose, kugira ngo imigambi ya shitani abo yagezeho Imana ibashe kubarokora ibakuremo, kandi abo itarageraho bakomeze guhagarara bashikamye, kugira ngo Imana y'amahoro izakomeze kubarengera. Imana yacu nishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Telefone yanjye mbarizwaho ni 0788838759. Ndayisubiramo, ni nayo nkoresha kuri WhatsApp, 0788838759. Rero mureke dusenge Imana kugira ngo Imana ikomeze kuduhagararaho, twambike imbaraga. Mana, ndagushimiye kandi ndaguhimbaje, ushimiye ko uri umukozi w'umuhanga kandi ushoboye byose, ushimiye ko wabanye natwe, kandi ushimiye yuko wadufashe muri iki kiganiro sobanukirwa, batumeneye ibanga ry'imigambi shitani adufiteho, haba mu bwoko bwawe
butandukanye bukora imirimo, bushinzwe imirimo itandukanye mu itorero Mana, ndetse n'abatarakwizera abo bose Mana, imishinga shitani yarayishoye, ariko ndakwinginze cyane kuko abasenga by'ukuri aribo bahigwa, ndakwinginze kugira ngo uduhe inkomezi zawe kandi tuneshereze. Sabiye abadukurikiye rero, ndabasengeye abakurikiye iki kiganiro Mana, sobanukirwa, ubahe imbaraga, ubahe gukomera, ubahe gushikama, kandi ukomeze kubarengera mu ntambara bahura nazo umunsi ku wundi. Urakoze Mwami Mana yacu kuko ugiye kubana natwe, urakoze kuko ugiye kuturwanirira, byose tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Bayi bayi rero, ndabashimiye cyane, murakoze. Kanda like, kandi share, usangize ubu butumwa inshuti zawe n'abavandimwe, kandi mukomeze mu kudukurikirana kugira ngo video nshyashya yose tubashyiriyeho mujye mubasha kuyikurikirana umunsi ku wundi, kandi mujye mutwandikira mutubwire ko mudukunda cyane, natwe bizadutera umuhate n'umwete wo gukomeza gushakisha uburyo umurimo w'Imana wakanguka kuri iyi channel Umukiza Wacu TV. Murakoze cyane, bye bye, Imana ibahe imigisha. Umuvugo: shitani yashishimuye umushinga awushingiriza abashimusi. Mbega umushinga usharira! Yarawufashe arawushiririza, awushingiriza abo yashegeshe, basaza batarashaka, si ugushira bashenguka bumva. Uwo mbabwira niwe gishahu, shitani ushengura abishimye, niwe washenguye ababyeyi, niwe wayogoje iby'isi byose. Uwo mushishi usharira yo hashishuka inda. Simutuka ndamusabira, uwo mudasabirwa abiyogoje, niwe wadusahuye umuryango yifashishije urupfu wiwe. Uko bapfumbataga mu bupfunsi, niko bapfundaga ubapfobya, akabapfusha ubutabapfunya, akabapfurika urupfu rwica. Erega ibyiwe si iby'ubu. Niwe wakuye sogokuru muri Edeni, niwe wishe mukuru wa Abeli, agatuma papa azanirwa byinshi, niwe wahitanye abavandimwe bacu mu gihe cy'umusaza nawe mwese muzi. Niwe wishe ab'i Sodoma na Gomora, yahambiriye amatwi yabo ngo batumve inkuru za databuja, bakagarukira iyo bajabuye. Niwe wafunze umutima wa Farawo, niwe wafunze imitima y'Abisiraheli, bakibagirwa yabakuye mu Egiputa, bakibagirwa yabakuye ku nyanja itukura, bakiremera iyindi mana bakayisenga. Erega ibyiwe ni byinshi cyane. Yabonye agiye kuneshwa, afata abahabyara abahunika, afata abihebye arabahabura. Niwe washutse nyakwigendera Herode, akenda kwica cya kibondo cyari kiryamye mu kavure, agakubitwa urushyi rushyushye, akavuna akagunye. Ntibyoroshye rwose muri ino minsi. Mbega uburyarya buryaryata, mbega ubuhemu buhengetse, mbega imishinga isharira, yarayifashe arayishiririza, ayihereza imfura ziwe, aribo banakunda cyane, ndetse akaba aribo bahaba. Karizi na kagambo, kigi na kibone, gasinzi na gatotsi, kanebwe na bihuri, karaye na kajura, ugugu na ntushingeho, gahararo na ndabizi. Ati rero bana banjye, ndabona iminsi igenda iri kwihuta nk'umuyaga, igihe cyacu kiraducitse, tutihimuye ku banzi bacu. Ndabona umuriro mwinshi cyane, erega ni ikibatsi gikongora, ni inshuro 700, ukubye 7 uteranyijeho 7, ufashe umubare wacu 666, ntaho bihuriye rwose. Kandi iyo bawucana, bicara mu nsengero zabo, bagahamagara umucanyi, ari we mwami wabo, muvuze ntahitaye. None rero bana banjye, Karizi nawe Kagambo, nimubona bateranye, mufate ibibondo byabo, mushinga inzara mu mbavu, birirana none mwongera, maze umwigisha wabo atahe ntacyo atanze, kuko bazaba bari gusakuza, umugambi wacu ugerweho. Gatotsi nawe mwana wanjye, ndakwizeye ku maso, ubashyiramo ibitotsi byinshi, ubasinzirize baryame, babyuhe umutwe uheka,
maze bataha uko baje, amahoro ahinda ikuzimu. Kagambo rero nawe nguhaye abagore bose, ntibagiwe n'abakobwa babo ndetse n'abahungu babo, babandi b'ibigwari, nibajya bagera mu nsengero ujye ubaha amagambo bandika udupapuro tumeze nk'amabaruwa, SMS zicicikanye kuri WhatsApp, Twitter, kuri Facebook, maze baduhererekanye barangare. Ujye ufata umwigisha ubagore ku rurimi rwabo, abigishwa baseke, zaguhemba rwose. Kibonye nawe rero kiri, mufate imbaraga zanyu muzihuze maze zihure, wenda njye uko mbibona byabyara umusaruro rwose. Mufate abakobwa babo mubambike mukondahudi ndetse na turubakare, ndetse nibiba ngombwa rwose mukureho byose rwose. Dore umushinga mwiza rero, mufate abaririmbyi bose mubashyiremo amajwi meza, mubateshe umurimo wabo, mubashyiremo amajwi meza, maze birye bimare, bumve ko ari barebwa. Erega rwose mubimenye, abo bavuna muheto iyo bateye indirimbo, umuriro wabo uriyongera, batamika mu gusenga tugashya tugakongoka. Bihuri nawe rero, guhaye umurimo woroshye, ujye ufata amatwi yabo uyapfundikire utwekere, ubateshe kumva ijambo riva muri rwa rutabo rwabo arirwo bita Bibiliya yera. Erega mubimenye, iyo bamaze kurusoma basinda amagambo yarwo, ntibongere kutwumvira, kandi ari wo mugambi dufite wo kubigarurira bose. Kanebwe rero nawe uhaye umurimo mwiza, ntabwo uvunanye rwose. Ujye ufata abadiyakoni bose n'abandi bashinzwe imirimo mu itorero, ubibagize umurimo wabo, n'ushaka kubyibuka umushyiremo akarwara, maze izo nsengero zabo zihinduka amatongo. Nari nibagiwe icy'ingenzi, uzabatera ubunebwe babura ituro ry'umwami wabo, ndetse n'uzaribona uzamutera agashinge kakandi k'ubuguru, maze agundire ahunikire no ku cya cumi n'amashimwe ajya atanga ibidashyitse, abandi babyigurize bati nzaba mbitanga. Reka ndekere ahangaha, Karaya nawe Gasinzi, Kashura nawe Kabeshyi, Gahararo na Ndabizi, ntibagiwe na Gasenyi. Namwe nimwitegure, ejo nzababwira ibyanyu, maze umurimo usagambe, tuzashye turi benshi. Ndetse bibaye byiza mwakwita kuri bariya basenga, kuko aribo batuma umuriro ugurumana cyane, imigambi yacu igatahurwa. Shoje mbasabira, bwoko bw'Imana, mube maso, umwami wacu aradukunda, azaturengera iteka nitumuhambaze tukaba maso, kandi tugasengesha umwuka iteka mu bihe byose byo gusenga. Ibindi ubundi kandi ahandi, bari kumwe nanjye Evariste Ningenera, umusizi usiganye basiganire. Imana yacu ibahe umugisha. Murakoze cyane rero, ndabashimiye. Kanda subscribe, like and share kugira ngo dusangize comment, ndetse ukomeze gusangiza n'inshuti zawe ubu butumwa, kugira ngo mumenye ko shitani yaduhagurukiye, afite imigambi myinshi, ahora agira gute, ashaka kutugusha mu byaha kugira ngo tuzarimbuke turi benshi. Rero ndabashimiye kandi ndabasabira umugisha cyane abadukurikiye ku Mukiza Wacu Channel TV. Uyu ni umwanya wo kugira ngo usuzume urebe, ese muri iyi mishinga shitani yapanze ni wowe wamaze kukugeraho, kugira ngo wambaze Imana, usaba Imana ikongera imbaraga kandi ubashe kunesha
kuko turi mu rugamba rukomeye cyane kandi turi mu bigeragezo biteye ubwoba, ariko umwami Yesu yiteguye kutuneshereza, yiteguye kudutsindira urugamba. Kanda like and share kugira ngo usangize ubutumwa bwiza, iyi message uyisangize inshuti zawe kugira ngo nazo zibashe kumenya ko zahagurukiwe n'umwanzi, zifata ibihe byo gusenga no kwiyiriza ubusa kugira ngo Imana ikomeze kurengera intore zayo zitagira amanywa na nijoro. Reka dusenge Imana, nitumara gusenga Imana ubundi dusabire abantu bose kandi dusengera abantu bose kugira ngo imigambi ya shitani abo yagizeho Imana ibashe kubarokora ibakuremo, kandi abo itarageraho bakomeze guhagarara bashikamye kugira ngo Imana y'amahoro izakomeze kubarengera. Imana yacu nishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Telefone yanjye mbarizwaho ni 0788838759. Ndayisubiramo, ni nayo nkoresha kuri WhatsApp 0788838759. Rero mureke dusenge Imana kugira ngo Imana ikomeze kuduhagararaho, twambike imbaraga. Mana, ndagushimiye kandi ndaguhimbaje, ushimiye ko uri umukozi w'umuhanga kandi ushoboye byose, ushimiye ko wabanye natwe kandi ushimiye yuko wadufashe muri iki kiganiro sobanukirwa, batumeneye ibanga ry'imigambi ya shitani adufiteho, haba mu bwoko bwawe butandukanye bukora imirimo, bushinzwe imirimo itandukanye mu itorero Mana, ndetse n'abatarakwizera abo bose Mana, imishinga shitani yarayishoye, ariko ndakwingiza cyane kuko abasenga by'ukuri ari bo bahigwa, ndakwingiza kugira ngo uduhe inkomezi zawe kandi tuneshereze. Sabiye abadukurikiye rero, ndabasengeye abakurikiye iki kiganiro Mana, sobanukirwa, ubahe imbaraga, ubahe gukomera, ubahe gushikama, kandi ukomeze kubarengera mu ntambara bahura nazo umunsi ku wundi. Urakoze Mwami Mana yacu kuko ugiye kubana natwe, urakoze kuko ugiye kuturwanirira, byose tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Bye bye rero, ndabashimiye cyane, murakoze. Kanda like kandi share, usangize ubu butumwa inshuti zawe n'abavandimwe, kandi mukomeze mu kudukurikirana kugira ngo video nshyashya yose tubashyiriyeho mujye mubasha kuyikurikirana umunsi ku wundi, kandi mujye mutwandikira mutubwire ko mudukunda cyane, natwe bizadutera umuhate n'umwete wo gukomeza gushakisha uburyo umurimo w'Imana wakanguka kuri iyi channel Umukiza Wacu TV. Murakoze cyane, bye bye, Imana ibahe imigisha.